ubafande yatinyuka akajya imbere y'abanyarwanda akabwira ngo urwanda rwaruzuye niba ari na rutoya durahangaho ibigo byo bishinzwe umutungo w'igihugu uko biraha n'abashinzwe amatora nibwira ko muri politike ya fande mu byumve neza iyo tuvuga fande tuba tuvuga umukuru w'igihugu ubundi iyo tuvuga ba fande bandi twongeraho amazina uga fande runaka ariko iyo uvuza fande gusa ni wumva umuntu avuza fande gusa uje umenye ko ari president wa republika tuvuga we ntabwo tujya twongeraho irindi zina we na fande nyine na fande kuko ni wayoboye urugamba ni watuyoboye ni muve kuri aba bandi bajya babyitirira ba kuva abantu bigize indakoreka turakomeye twararwanye barwanye hehe mugabo yaraza dusanga ka gitumba hariya twese buri muntu wese ashakisha inzira y'ubucemo kongera guhunga ahubwo abantu bavuye bari bavuye hano bari bavuye Burundi bari bavuye Kongo sinzi aho bajyaga kujya bari bavuye Uganda tureba ofisiye warabaraga ukavuga uti nkanjye nari mvuye ahantu hitwa Guru mu majyaruguru ndi muri divizio ya kane muri batayo ya 21 narabaraga nkavuga burajya gucya ngeze aho batayo yangire nisubirireyo urugamba ruratunaniye ariko kwibaza se mugenzi wawe wavuye Kongo wavuye Burundi wavuye Rwanda we buracyari hehe mugabo bucya yatugezeho cyangwa abantu bose barakanuye amaso baracitse intege buriya butenge mureba abenshi twatangiye kugambara mu ijosi afandaje kera abantu babwizirikaga munda twaracitse intege tumeze dutya tumeze nk'abashonji kandi icyo gihe twaturasunze aba rero mwumva bajya babyitirira baba bababeshya n'ubundi ubusigaye ujya nk'hari iwacu mu Mutara ahandi sinjya mbibona ariko nk'hariya mu Mutara urakwitana n'umuntu mukuru nk'uriya mubyeyi Suzanne yaguha ukuboko ubundi twebwe iyo uhuye n'umuntu mukuru umuha ukuboko ugategereza ko akuramutsa si wowe umuramutsa uretse ibyo nabonye ubu ngubu umwana aza akaguha ukuboko bite tukaba bite nyine ariko kera uko mbizi uragenda wasanga umubyeyi nk'uyu wamuha ukuboko wamuhobera ugategereza ko akuramutsa hari indamukanyo rero baturamutsaga gira so gira abana gira inka gira umugore gira umugabo amashyo Esther yigeze kutwigisha aratubwira ngo izo ndamukanyo nizikibaho mu Rwanda atuzabwira umuntu gira so iwabo isi baramwisha gira abana barabamumazeho gira umugabo baramwishe amashyo barayariye iwabo barayamaze so ngira ngo niyo mpamvu abantu basigaye barahimbye ibintu ujya hariya mu Mutara umuntu wamuha ukuboko imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe dukuyemo ikigo cya Gabiro tugeze Gatsibo hariya umuntu atambuka ati imbere yiruka umwana w'umusirikare ibeshya ko ari haduye ararasa arashe dusangana umudamu isasu ryamufashe nk'aha ngaha ritya none wa musirikare namukubita namukubita cyane nabwo tufanda ati n'umurashaka accident ari nabwo nabimenye ko ari umusivili ariko arangira ngo atareka fanda ati urankubita utya ati yewe uzi ko naba n'uyu nguyu murashaka accident ari kandi abayeho atari kuzi ko aho tujya na muryango wanjye n'ubusange igisirikare kiri aho ngaho numva natwe imyaka twari turimo iriya myaka gana imibi myaka 2089 ubu uri umusazi nawe igisirikare kavuga iki ni kiginga gusa nta bwenge gifite iki kiri aho tunduke dukurikiye aduye tugera ahantu hitwa Kizigo turwana kuva mu gitondo Kizigo hariya hari mu nzi z'abarundi abo bantu bisha abantu bisha abantu abo bisha abantu bamaze abantu hariya Kiziguro nuko twakaje ubwo impunzi zahunze zagiye twasanga abasirikare bari Kiziguro bahunze Gabiro uwitwa Colonel Nkundiye yaje operation headquarters yazishyize Kiziguro turwana kuva mu gitondo kuva ngira ngo twatangiye kurwana nka saa mbiri twabakura saa 12 za nimugoroba twabakura hariya mubona urwibutso rwa Kiziguro hirya y'umuhanda gutya uturuka ino ni ibumoso bw'umuhanda uva
mu mutara ni buryo bw'umuhanda harakantu ka kazuno no ko turwana tuza twirukanga twirukansa duca mu rugo buzuno butoki tugira ku kazu asimukamo mwana w'umukobwa muto afata umusirikare wacu mufata ararumaraje twabona umusazi ariko gukaka muruma afite amabere amabere arinda guturika uko arumo umusirikare niko avuze induru munye kimwe gapfamwe mwanye kimwe umugabo munye kimwe mwanye kimwe muryango umwana yasaze urafata turafata inyuma ye arumo ubugabo butatu bwo bwapfuye kare none ubwo bukaje bwongorera bukatubwira ngo mutubabarire nimuduteme muturase none uko twagafashe wa mwana ukuntu yafashe wa mukobwa n'abandi basirikare baramufasha inyuma ye inyuma yanjye hari umwana mwene wabo ngira ngo umukobwa yabonye amubonye wa musirikare aricara atangira kurira umukobwa agira atya tubona zambaraga acitse intege agiye hasi wa mwana uyu ninde ati ni mushiki wanjye kwa data wacu none dutangira kubaza babagabo batatu kare turababaza ati habaye icyane bati baratwishe baratumaze bati uyu mukobwa ejo bamwatse uruhinja rwe bakukizu bushije uruhinja umuryango wa sebukwe wose bawumaze iki ukumva n'ibisazi ukumva ntabwo bishoboka ariko bari ko turimo turwanaho ngaho ku kajagari k'intambara kumva impumuro itameze neza hano se arahumura iki umwe muri abo ngabo aratubwira ati kiriya cyobo mureba hariya ruriya rwibutsaho ruriya rwa kiziguru ati niho bajugunya abantu bose ati batemaga bose n'abandi bazima ati harimo n'abantu bazima dukomeza twirukanka turwana n'aduhi tujya kiramuruzi tubwira abasirikare bamwe muraraho mu gitondo muze kureba icyo cyobo kuko ntitwamenya jenoside turikomereza turigendera mu gitondo cyaho koronere bagaba akajya duhamagara ati dukuyemo abantu bazima dukuyemo batatu dukuyemo bane dukuyemo batanu ariko urumva nk'umuntu utabirimo ntabwo twabyumvaga afanda duha meseji aratubwira ati hari ahantu barimo kwica abatutsi benshi ahantu hitwa ikarubamba muganeyo tujyayo umusirikare wacu wagiye ikarubamba nta n'ikinyarwanda neza yari azi yageze yatangira kuvugishwa avuze induru ati ye ibintu mbonye aha ngaha biragatsindwa n'imana mwabaze ni iki ati ibintu mbonye aha biragatsindwa n'imana ati turasaba jandaro mu ati bari rukanse ati ni interahamwe nyinshi cyane ati turagiye atari ko abantu babamaze ati niba hari imodoka mwabona aho ngaho mupfe kuzohereza muze mutabara aha ngaho dushakisha umodoka bwari bufashwa aho ngaho tubwohereza ikarubamba mbonye abantu bavuye ikarubamba abantu mwe iki gihugu kirakomeye banya kubaha mwese muri hano bakozi b'ibi bigo mwiriwe ukomere cyane amateka yacu duhorana nubwo iyi minsi ijana ifite umwihariko wayo ariko kubarokotse jenoside yakorewe abatutsi n'ubuzima bahorana buri gihe ndetse no ku gihugu muri rusange n'ubuzima duhorana buri gihe uko jenoside ngira ngo habuze n'izina ryayo mu kinyarwanda ni ikintu ki mbehe umusaza uherutse gutabaruka witwa Mpyisi yayise ishyano mu kinyarwanda ni uko bavuga ngo ni ishyano nyine kuko ibyabaye mu gihugu cyacu ibyatubayeho nk'abanyarwanda ni ishyano kuko nta buryo wabona wabisobanura nta n'uburyo wabivugamo biragoye rero kugira ngo umuntu abibonere inyito nyayo mu kiganiro nasabwe kugira ngo tuganire twese ni ukurebera hamwe ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse
n'ingaruka yatugiraho cyangwa se yatugezeho ku mutekano w'iki gihugu cyacu. Ikindi ingamba ngamba ki nk'abanyarwanda dufata cyangwa twafashe zo kubungabunga ubumwe bwacu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Mbere yaho rero hari icyo umuntu abanza gutangiza. Jenoside ntabwo ari ikintu ryavuye hejuru ngo yikubita aho ngaho, nta nubwo ari ikintu gitegurwa nk'uko twicaye aha ngaha uko duhuriye aha n'abayobozi. Iyo ntanga ikiganiro kuri jenoside yakorewe abatutsi, kubera ko yenda ndi umwe mu bagize uruhare rwo kuyihagarika, kinyoherera kukivuga uko nyumva. Ntabwo ari ikintu gituruka hejuru ngo kigwe cyangwa ngo tuje tugahurira hano turi abayobozi bangaho ko mwaduteguriye hano ngo tube twapanga tuvuge twice abo bantu baturi imbere ngo bikunde. Ni ibintu bifata igihe. Niyo mpamvu mwahisemo gutangirangira ngo ingengabitekerezo ya jenoside, kuko nicyo gitangira. Jenoside itangiranwa niyo ngengabitekerezo, ngengabitekerezo ikabamo utegura jenoside, ikabamo mobilization y'igihe kinini 59 ngira ngo umukuru dufite aha ni umubyeyi Suzanne. 59 abenshi ko twicaye aha kure aha ntitwari twakabayeho, ariko tubanze twibaze 59 abatutsi bajya kwicwa bagatemwa bagatwikirwa hari hapfuye nde, bajya kwangara bagiye mu bihugu duturanye n'ibindi hari hapfuye nde. 59 iragendana n'inkubiri y'amashyaka. Gatete yavuze abantu baremye amashyaka, amwe mu mashyaka ashingira ku moko, atangiye kuzana amoko. Iyo ukora parimihutu emuderi parimihutu ubwo iryo shyaka urumva ari iry'abanyarwanda. Parimihutu n'ubundi icyo uyigeneye nicyo yakoze. Irindwi na gatatu ubwo hari indi myaka ngiye nambuka ngira ngo MC wacu yagiye abidusomera muri iriya nyandiko ndende yadusomeye hano. Habyarimana akuyeho Kayibanda, abantu bamwe bariruhukije bati tubonye igisubizo. Ahubwo biba bibi cyane kurusha ku bwa Kayibanda, abantu barushaho kongera guhunga, kwicwa, gutotezwa, kurirwa ibyabo. Izo ni Repubulika uko zirimo gukurikirana. Indunduro 94 ndagira ngo nihute sini ku bwabo abaye perezida leta y'abatabazi iraje. Wayoboraga leta y'abatabazi yakomokaga mu majyepfo, mu bimwe bizwi muri iki gihugu bakibayemo. Hari ababyeyi mbona hano ba Imakiri barabizi, abantu mu majyepfo bari nk'ibicibwa muri leta yari iriho icyo gihe, ntibemerwaga. Niyo yajyaga mu ngabo nta jambo yabaga afitemo. No mu yindi myanya ubu muyobozi yaturukaga mu majyepfo, perezida arapfuye undi arimye, undi umutware yimye ahumuriza rubanda ugataha kadusoze. Ibyo twateguye nibwo haza rurangiza 94. Aha rero ndongera gusubira kuri 90 rugamba rutangiye. Abajya batanga ubuhamya hano mwese murabuvuga muvuga igihe ibyitso byafatwaga hano umujyi wose wa Kigali Masaso kararavuga ko inkotanyi zageze mu mujyi wa Kigali
bugacye batoraguye ikitwa mututsi wese nahoze ndeba nyujoro kicukiro nyanza secretary general wa RPF afisobanura uburyo babatoraguraga n'uburyo babatwaraga ibyo bibaye ngo nuko muri 90 inkotanyi zigize zite ziteye ariko tubanze twibaze kuko icyiza banyakuwa abayobozi muri aha turaganira n'abantu initi z'igihugu turaganira n'abantu muzasigarana iki gihugu ejo abayobozi bicaye muri izi ntebe ejo bazaba dahari bamwe muri mwe nimwe muzamwicaye hano no zisumbye izingizi nimwe muzamuri muri iki gihugu turaganira namwe kugira ngo iki gihugu nimo gisigarana muzahitamo kukiyobora muti muzahitamo ikihe gihugu muzahitamo icyo bamwe muri twe bahisemo muri 59 muzahitamo za 70 na kangahe muzahitamo icya 94 impamvu mbivuga tumaze imyaka 30 nyuma ya jenoside yewe nabara ko mu Rwanda maze uri umunyarwanda n'abagenzi banjye benshi ndetse na nyakubahwa perezida wa Repubulika watuyoboye uretse yuko yatubwiye ati najyaga nza mu Rwanda ngiye kurukandagiramo muri 90 ariko nabara ko imyaka maze mu gihugu ndi umunyarwanda yemewe imyaka 34 ine kuri twe bwacu n'ubuyobozi bwacu kuvuga ngo niyo mudashaka kuduha uburenganzira bw'abanyarwanda tugomba kubabo 90 turataha ku manywa mbere yo kugutaha habaye ibintu byinshi abantu baganirije ubuyobozi bw'iki gihugu inshuro nyinshi turataha kuduha uburenganzira kaniherewe yewe data aho yaratuye aho twari turi mu mahanga aho yatubyariye aho twavukiye natashye mfite imyaka ngira ngo 25 gutaha ndi ofisiye mu kindi gihugu wibaze kuki navukiye hariya kuki nahakuriye kuki nahakoreye indi mirimo kuki natashye ndi umugabo imyaka 25 data aho twari dutuye mu mashyamba twari aborozi b'inka twari dufite inka nyinshi icyo nibwira ko ababyeyi bacu bashakaga cyangwa se abanyarwanda bakuru kuruturuta icyo gihe bashakaga si ugushaka yenda no gutura muri iki gihugu kuko nka data yajyaga kuvuga ati ninjya mu Rwanda ko batorora inka zirenze 30 ndururiraho inka zanjye 100 ariko icyo yashakaga kwari ukuvuga ngo niba afite murumuna we Charles yewe umwana we nze gusura data wacu niba ari ukuhigira nze mpigire icyo yashakaga ntabwo cyari ikindi ariko abagabo bashyiraho bariyeri ntagutaha umugabo witwa Habyarimana wayoboraga iki gihugu aza Uganda gusura mugenzi we arangije ajya mu bice bya za Ruweru yarimo abanyarwanda benshi no muri bamwe mu basirikare bari bamurinze aho ngaho baraho hari abanyarwanda basaza barabaza basaza bahariya kuntaga inka zabo bafite inkono zabo zitabi iki gihe n'abantu bakinywa inkono zitabi abantu bose bararokotse kuko uburokore bwaraje buhindura ibintu byose bikuraho kera abantu banywaga inkono zitabi bakagenda bacira amacandwa ahantu hose ariko baramubaza bati se mutware wacu tuzataha ryari aravuga ati u Rwanda rwaruzuye ati ni nk'ikirahure ati yongeye handi mazi come on ufata abanyarwanda ngo ni ikirahure kiruzuye ngo ubafande yatinyuka akajya imbere y'abanyarwanda akababwira ngo u Rwanda rwaruzuye niba ari na rutoya dore ahangaha ibi bigo nibyo bishinzwe umutungo w'igihugu uko biri aha n'abashinzwe amatora nibwira ko muri politiki ya fande mu byumve neza iyo tuvuga fande tuba tuvuga umukuru w'igihugu ubundi iyo tuvuga abafande bandi twongeraho amazina vuga afande runaka ariko iyo uvuze afande gusa niwo uvuga umuntu avuze afande gusa ujye umenye ko ari perezida wa repubulika tuvuga we ntabwo tujya twongeraho irindi zina we ni afande nyine ni afande kuko niwe wayoboye urugamba niwe watuyoboye muve kuri aba bandi bajya babyiyitirira
kuva abantu bigize ndakoreka turakomeye twararwanye barwanye he mugabo yaraje dusanga ka gitumba hariya twese buri muntu wese ashakisha inzira y'ubucemo kongera guhunga ahubwo abantu bavuye bari bavuye hano bari bavuye Burundi bari bavuye Kongo sinza aho bajya bakujya bari bavuye Uganda tureba ofisiye warabaraga ukavuga uti nkanje nari mvuye ahantu hitwa Guru mu majyaruguru ndi muri division ya 4 muri batayo ya 21 narabaraga nkavuga burajya gucya ngize aho batayo yangire nisubirireyo urugamba ruratunaniye ariko kwibaza se mugenzi wawe wavuye Kongo wavuye Burundi wavuye Rwanda we buracyari hehe mugabo bucya yatugezeho cyangwa abantu bose barakamuye amaso baracitse intege buriya butenge mureba abenshi twatangiye kugambara mu ijosi afandaje kera abantu babwizirikaga munda twaracitse intege tumeze dutya tumeze nk'abashonji kandi icyo gihe twari turasunze aba rero mwumva bajya babyitirira baba bababeshya n'ubundi so muri 1990 rero urwo rugamba rumaze gutangira nibwo aba bacuramugambi wo kumara abanyarwanda batangiye izo excuse batangira gufata ibyitso batangira kwica abantu benshi barapfuye icyo gihe muri za 1990 birakomeje ubwo impamvu za 1990 bafata ibyitso bica abantu nagira ngo mbereke ko izi nyito izi mvugo zipfobya genocide yakorewe abatutsi zadutse jo bundi ndagira ngo mbahingero nijo naho zende kuri televiziyo umugabo wa kibirira muri ngororero yerekana muri 1990 uko genocide yatangiye wapo aha nagiye nibuka ingiro zimwe na zimwe nange kimwe na gatete abantu babarabaye mu bintu ubyigisha unatanga ningiro zabyo byo wabayemo muri 1993 munambara nanone yo guhagarika genocide yiswe Ruwiti yakorewe iki hariya bigogwe ahubwo ni bari babamaze kibirira ni bari bamaze batutse bugesera ni bari bamaze batutse RPF cyo gihe ijya gufata icyemezo cyo gaba cyo gitero ni kwa rukongera guhagarika no kubwira leta bya Imana ngo please murongera turabamena ntabwo nagira iki gihari cyo kujya mufata abanyarwanda ngo mu byuki uko mwishakiye nk'uko umuntu abagande hari umugani bajye baca ngo inkoko y'umusinzi ngo ibona bucya kuko ahaziye we ntabwo atekereza aravuga atari ko inzara yanyishe inkoko akayicijuse abanyarwanda bari baragizwe nka inkoko zicibwa amajosi ni Ruwiti nigezeho noneho bishyira 1994 ati noneho indege irahiye sasa hangaha ikintu umuntu yakwibuka kindi mumbabarire erega imyaka ni igitangaza ubu kureba hariya mwese nakubwira ngo uyu nguyu arasatya New York ariko kureba hangaha bikaba ikibazo aha cy'umuntu yakwibaza kera nakanirabaye benshi bati indege impamvu narebaga ahangaha narebaga amashyaka 1994 yagiye kugira muri uru Rwanda dufite amashyaka dufite MDR dufite PR dufite PSD dufite MNUZA MRND dufite yayindi yari kaze cyane ni sederi nibindi nibindi ariko dufashe nka pes nka mdr pes pen iyo bakoraga za meeting ntabwo twari hano ariko hari byo twarebaga ku mafilimu mdr ivuga ngo bafate ikinani ngo mugifate mukimanure tugikubite hasi tukije siko barwana cyaka babikoraga ukibaza noneho ko ikinani cyari gipfuye kirambo ya mugani abo barwana shyaka ba MDR bagiye guhindukira kujya kwica abandi barwana shyaka bagenzi babo babahoraga kuko members ba MDR nibo bahindukiye akaza umututsi bari kumwe muri MDR akamwica ndetse n'abandi b'amashyaka yandi n'uko ibaza ko
twari mu ishyaka rimwe twese turwanira ikintu kimwe umindutsite unyishuti bunda cyari kungenga bitekerezo mureba no gupfobya kwayo harakandi nanone na notinze hano abantu barashyingiranye muri iki gihugu rero nabonye umpastori itwa Karuranga ngira ngo avuga ko bari barabyaye abana ngira ngo batanu cyangwa barindwi genocide itangiye abwira umugore we ati batwari wanyu nabwo bari bubice yeye kadirukanye ku misozi yenda nzapfe ariko abana banjye bazarokoka umugore yikorera abana be bose ko ari barindwi cyangwa batanu sinibuka umubare abatwari wabo kwase bagezeyo basaza b'umugore abo bana bose babamukuraga mu mugongo babajugunya muri nyabarongo muri nyabarongo muri nyabarongo bose barabamara mwabantu aha ngaha dufite abagore dufite abagabo twarashatse mwarashatse abagore icyo nzi ku mugabo nta muntu wubaha umugabo yubaha kwa sebukwe cyane cyane ndetse n'umugore akakuganza ibyawe akabitwara iwabo kandi ukabyemera siko mutugira se kuko urumva umugore aritakisha gatoya iwacu na zihaguye hari aho dukomoka hariya mu Mutara bashiki ararongorwa haca iminsi ugasanga niba iwabo hatari inzu ugasanga hari kadasitiri ruti kaza se kwa runaka byagenze bite bati byaratunganye nyine umuntu wubaha kwa sobukwe uko dukunda kwa badata bukwe aba bafite kuko hari abatabafite hari umudamu ngira ngo bamakire baramuzi witwa Esther uba mu Budage ukunda gutanga ikiganiro yigeze kuduha isomo rikomeye aratubwira ngo genocide yaratwishe yica n'indamukanyo yacu niyo mpamvu mvuze abaki bafite Rwanda hatarazi by'amadini ubusigaye ujya nk'ahari iwacu mu Mutara ahandi sinjya mbibona ariko nk'ahariya mu Mutara urakubitana n'umuntu mukuru nk'uriya mubyeyi Suzanne yaguha ukuboko ubundi twebwe iyo uhuye n'umuntu mukuru umuha ukuboko ugategereza ko akuramutsa si wowe umuramutsa uretse ibyo nabonye ubu ngubu umwana aza akaguha ukuboko bite tukaba bite nyine ariko kera uko mbizi uragenda wasanga umubyeyi nk'uyu wamuha ukuboko wamuhobera ugategereza ko akuramutsa hari indamukanyo rero baturamutsaga gira so gira abana gira inka gira umugore gira umugabo amashyo Esther yigeze kutwigisha aratubwira ngo izo ndamukanyo nizikibaho mu Rwanda atuzabwira umuntu gira so iwabo ise baramwishe gira abana barabamumazeho gira umugabo baramwishe amashyo barayariye iwabo barayamaze so ngira ngo niyo mpamvu abantu basigaye barahimbye ibintu ujya hariya mu Mutara umuntu wamuha ukuboko imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe ibyo rero nabyo bifite ingaruka zabyo niba abantu bamaze kwibagirwa indamukanyo zabo twese tukaba imana ishimwe imana ishimwe ariko se abazungu aribo batuzaniye n'ubwo buryo ntabwo muhura ngo akubwire imana ishimwe hari ukuntu akuramutse mukaramukanye mukagenda imana bikagira umwanya wabyo ibyo rero byose umuntu aba abicishamo kugira ngo tubone uburemere n'ingaruka za genocide yakorewe abatutsi aho aba bantu bagenda bita amazina bita amazina babeshye bagira batyo mumbabarire si njya gundi ibintu byo gusoma ariko kugira ngo bimwe bitaba amagambo hari ibyo nifuza kuba nasoma bitari amagambo kugira ngo twese bidufate ibi muri ibi ngibi twabwiwe amateka ngo ni amateka ya bintu bya gitera Joseph wigeze kumuvuga yanditse ibi ngiye kuvuga nibyo gitera yiyandikiye abakiri batoya
mubyumve uwumva ko ari amatiku cyangwa ko ari ukubeshya azakora ubushakashatsi maze mwumve ikibazo cyacu aho cyahereye mu kiriretinge n'abafata genocide bakayigiriranya n'ihanurwa ry'indege ejo bundi ndatangira amagambo yeyo yivugiye ubwe kubana n'abatutsi n'ababeshye ni ukwihambiraho urusyo abatutsi bose ni abajura abatutsi ni umwaku ni amagambo ya gitera yiyandikiye aya ni amagambo ya gitera Habyarimana Joseph wahanze amategeko cumi y'abahutu kandi agacengezwa mu baturage itegeko rya mbere guhera ubu emera kandi wizere imana gusa yonyine hamwe n'ubushobozi bwawe ntuzongere kwemera cyangwa kwizera umututsi imagine umuntu arimo ararifaringa no kumana arangiza munsi y'imana aritwa na Habyarimana akazana ubwo burozi ubwangwe kwangwa uzugira umwirahira ubundi kera mu banyarwanda nirahiraga umuntu w'amaye inka yamaye inka rugema intwaza ndakagusiga yagize ati ubu rero ntabwo gishaka ko umwirahira umuntu rero utirahirwa ni satani ni umurozi ni umwanzi ndashaka ihangane nyabasomere mwumve ko atari ibintu bivutse nonaha cya gatatu ntuzegere ujya inama nawe kamere k'umututsi n'ubushukanyi muri bibiliya tuzi ko satani ariwe washutse adamu na eva icya kane ntukagire umubano wawe kubana n'umututsi ni ukwihambiraho urusyo icya gatanu wahora umututsi inabi yagize aho muhumve abakuru ba suzani bari aha n'abandi tuzabwirwe iyo nabi umututsi yari yarakoze yari iyihe itumaho uyu mugabo yajya gutsindagira aya magambo nta mututsi wasigara mu rwanda ubwo aracyarifatiriya nabi akavuga ngo nta mututsi wasigara mu rwanda guhora si byiza ariko kwirinda umwanzi cyangwa kwirwanaho aguteye birateganyijwe mu mategeko yose ubwo urumva ko umututsi yamaze kuba umwanzi ntugasambane n'umututsi kazi kubarongora ntibibujijwe kubajajabamo niwo mwaku cyangwa kubiyomekaho nk'uburondwe abantu borora muzi uburongo ukuntu bwiyomeka ku nka ntukabeshye nk'umututsi ahubwo jya uvuga ukuri kose amayeri y'umututsi jya uyagaragaza yose ntumubeshye umuntu uri aho ngaho arimo aradisikurayibinga ububi bw'uyu muntu kugira ngo umwice biraza kukorohera ntuzibe nk'umututsi mushyingirize yibe mushyagirize yibe wowe mushuki ubundi amategeko umufatanya cyaha murajyana aha kurarikira abagore babo cyangwa abakobwa babo ni nabi nta kimero barusha bacu ahubwo babarusha ingeso nyinshi zitari nziza abo ni abana b'u rwanda uvuga utyo ntukararikire iby'abandi nk'umututsi urumva we ahora ararikira iby'abandi nk'aho atakora kugira ngo agire icyo yigezaho cyangwa sohoka ninjire by'umututsi ni umwaku uteye ubwoba baragatsindwa i rwanda
aya mategeko yagiye yacengezwa mu baturage kugeza naho muri 93 ikinyamakuru Kangura cyifuza ko abahutu bakomera kuri ayo mategeko. So niba tumaze kumva ibi, kuki umuntu akibaza genocide ko yatewe n'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana? Noneho nababwiriye ngo aho bibabarije ni hehe? Nababwiye ngo umuntu akunda kwa sebukwe, abaparimihutu mukuru mukuru cyane Kayibanda muzakurikira amateka yari yarashatse umututsikazi. So wowe abantu bashatsemo ni protectize umuryango wa sebukwe, arangije 59 abari baheraho ati mugire mute? None se abantu sigaranye ni abasekuru wabo wa nyina bakwiye kugira, ni abanyina wabo bakwiye kugira, ni abanyirarume bakwiye kugira. Ibyo rero nagira ngo mbanze mbyerekane ko genocide uko yateguwe kera imyaka 35. 94 Karundura ni nayo mpamvu report yagiye mu Faransa muri conclusion ye yerekana ko indege ya Habyarimana yarashwe n'abahiza nguni bashakaga gukora genocide, kandi koko ni kukuri. Wambwira ute se ko Habyarimana yarashwe n'inkotanyi? U Rwanda si icyo gihe habaga indege imwe gusa ya perezida, yakabiri ko hari ninjoro, nuvuga ngo ugomba kurasa iyo ndege ari muri control tower, arakurikira indege kuri screen arayireba ivuye aha igeze aha ikugeze hejuru yirasa. Ntabwo wakwikorera ikompora ukagenda ukicaraho indege iciyeho nuko ko warasa iyo ariyo yose. Iki cyose bifitanye connection n'abantu bajijutse bize nibyo mukwiye kureba kugira ngo iki gihugu muzagisigarane mu gihe cyanyu cy'imyaka yanyu kukiyobora mukiyobora mu buryo nyabwo. So iyi dinayo yose rero niyo mpamvu nababwiye ngo genocide irategurwa igashakirwa ibikoresho igakorwa igahagarikwa igahakanwa igapfobwa, noneho nyuma hakazabaho ibi byose byo kuyubaka. Izi processes zose rero twagiye tuzinyuramo, ubu rero turi mu kwihakana no kuyipfobya. Igituma ihakanwa noneho igapfobwa bakayipfobya kandi bikihuta, n'isi ahigeze ikoranabuhanga. Mbere hakiriho kwandika bwa kuriya na kwandikira agapapuro ugatwarira agatete I Nyanza byajyaga kugutwarira igihe, ariko ubu mu isogonda nk'aho tuvugiye utanga message ushaka gutanga ku isi hose kandi kahakwira. Abapfobya rero abahakanyi ba genocide biraborohera. Genocide yarateguwe turayizi twe. Genocide njye mbwira abantu ngo izwi n'abantu babiri na genocide buriya ntabwo muyizi kubera ko yababaje abiciye abantu, ariko ahari hasigaye mwarihishaga warebaga ukavuga uti sinshaka no kureba mu muhanda, ariko abayikoraga n'inkotanyi zayihagarikaga nibo bayizi. Uwayikoraga ntacyo yatinyaga, ntacyo yihishaga, yayikoraga ku mugaragaro. Arapiye nayo yamuvingaga ku mugaragaro ba genocideri, bayita amazina menshi. Murikaho bavuga ngo wafande yabujije isi kuza guhagarika genocide. Koko afande wari inkotanyi ifite abasirikare ngira ngo 12,000 dufite bwa Krasnikov na bwa RPG, yajyaga kubuza ate biriya bikoko byajyaga gupfuka iki nyine? Gusa niba hagurutsa indege 10 zonyine, ubwoba bwa genocideri, niba hari abantu bagiraga n'ubwoba abagenocideri barabambere, ugahagurutsa biriya bikoko by'ibidege bigahagarara hanga mu kirere gusa hakajya acishamo umuntu mikoro akavuga murongera kwica umuntu turabamara. Hari wajya kongera kukubura n'uza se bose mutanye afyajya guhera he abuza amahanga guhagarika genocide? Yabihera gahe? Ariko aho babihera kose amahanga yagize uruhare rukomeye muri genocide yakorewe Abatutsi, kubera ko ntacyo yakoze. Uyu munsi niyo mpamvu ubona aba genocideri bakoreshwa na bamwe muri abo ngabo
bavuga ngo afande yabujije mahanga guhagarika genocide yashobokaga bitese tariki je aho nibukira itariki indwi afande nibwo aduhaye amabwiriza arimo goroba tugateguye ingabo komanda zibitwe ingabo aravuga ati mwitegure kigaragara nuko leta batwazi irimo kumara abanyarwanda gice kimwe cyo gihe ntandwe yari yakiswe genocide mwaguruke utabara abantu ikimenye imenye kigaragaza ko afande yagabye ibitero byo gutabara abantu imitwe y'ingabo ko yayigabye mu gihugu hose use ingabo zajya kujya rusumo muzivyo zige zazaza izindi zige ruhengeri zikomeza zijya zagisenyi zajya gukora iki uje kwa gisirikare ushaka ubutegetsi ingabo zose zajya kumuvinga zose direction ziza mu mujyi wa Kigali tugafunga uyu mujyi wa Kigali twari tufite ubushobozi bwo kubikora tukawukubita tugafata ubutegetsi ariko mission ya fande yari ugutabara abanyarwanda bicwaga mwiruke mugana aha twese twagendera ku mabwiriza ntabwo umugabo yaryamaga ntabwo yaruhukaga umunota n'umwe icyombo buri mwanya na telefoni zabagaho ariko icyombo buri mwanya cya message za fande zabaga zisimburana ku kanya waba ukigana ahangaha akakubwira ati mbonye message irukanka noneho uganirwa magana mwana ukigirwa magana akakubwira ati ahubwo mugani ka rubamba waba ukigira ubwo ndavuga giye mu bice byo twaciyemo byose kwari ukurwana n'abajenosideri kugira ngo arebe ko hari icyo yaramira muri iki gihugu ingengabitekerezo hari ibintu twagiraga mu ishyamba nimugoroba twitaga bipindi bya utamaduni bipindi bya utamaduni nimugoroba twaruhutse abasirikare barapiye twariririmbaga tugakina noneho abaporodisi nk'aba bakaza bakatwigisha amateka bakatwigisha amateka none abantu bakwigisha amateka nkatwe babana tutakuri mu matiku niki kuvutirika ubuntu umwe rakabye bakakwigisha amateka pari mutu niki ntabwo twabyumvaga ariko reka mbahe ingero zifatika tugeze dukuyemo ikigo cya Gabiro tugeze Gatsibo hari umuntu atambuka atya imbere yiruka umwana w'umusirikare ibeshya ko ari haduye ararasa arashe dusangana umudamu isasu byamufashe nk'aha ngaha ariko none wa musirikare namukubita cyane nabwo atafanda ati n'umurashaka accidentally ntabwo nabimenye ko ari umusivili ariko arangira arambwira ati reka fanda urankubita utyo yewe uzi ko naba n'uyu nguyu murashaka accidentally kandi abayeho atari kuzi ko aho tujya nta muryango wanjye n'ubusange igisirikare kiri aho ngaho urumva natwe imyaka twari turimo iriya myaka aga n'imibi myaka 2089 uba uri umusazi nawe igisirikare kavuga iki ni kigenga gusa nta bwenge gifite iki kiraho tunduke dukora iki yaduye tugera ahantu hitwa Kiziguro turwana kuva mu gitondo Kiziguro hariya hari mu nzi z'abarundi abo bantu bisha abantu bamaze abantu hariya Kiziguro none uko twakaje ubwo impunzi zahunze zagiye tuhasanga abasirikare bari Kiziguro bahunze Gabiro witwa Colonel Nkundiye yaje operation headquarters yazishyize Kiziguro turwana kuva mu gitondo kuva ngira ngo twatangiye kurwana nka saa mbiri twabakura saa 12 za nimugoroba twabakura hariya mubona urwibutso rwa Kiziguro hirya y'umuhanda gutya uturuka ino ni ibumoso bw'umuhanda uva mu Mutara ni iburyo bw'umuhanda hari akantu k'akazu noneho ko turwana tuza twirukanka saa duhita duca muri urwo buzu n'ubutoki tugira ku kazu asimbukamo umwana w'umukobwa muto afata umusirikare wacu mufata
umusazi ariko guka kamunuma afite amabere amabere arinda guturika uko ari umusirikare niko avuze induru munyekemwe gapamwe mwanye cy'umugabo munyeke mwanye cy'umuryango umwana yasaze arafata arafata inyuma ye ubwo ubugabo butatu ngo bwapfuye kare none ubwo bukaje bwongorera bukatubwira ngo mutubabarire nimuduteme muturase none uko twagafashe wa mwana ukuntu yafashe wa mukobwa n'abandi basirikare baramufasha inyuma ye inyuma yanjye hari umwana mwene wabo ngira ngo umukobwa yabonye amubonye wa musirikare aricara atangira kurira umukobwa agira atya tubona zambaraga acitse intege agiye hasi aba mwana uyu ninde ati ni mushiki wanjye kwa data wacu noneho dutangira kubaza babagabo batatu kare turabaza ati habaye icyano bati baratwishe baratumaze bati uyu mukobwa ejo bamwatse uruhinja rwe bata ku kizu pushira uruhinja umuryango wa sebukwe wose bawumaze iki ukumva n'ibisazi ukumva ntabwo bishoboka ariko bari ko turimo turwanaho ngaho ku kajagari k'intambara kumva impumuro itameze neza hano se arahumurike umwe muri abo ngabo aratubwira ati kiriya cyobo mureba hariya ruriya rwibutsaho ruriya rwa kiziguru ati niho bajugunya abantu bose ato batemaga bose n'abandi bazima ati harimo n'abantu bazima dukomeza twirukanka turwana n'aduhi tujya kiramuruzi tubwira abasirikare bamwe muraraho mu gitondo muze kureba icyo cyobo kuko ni kwamenya jenoside turikomereza turigendera mu gitondo cyaho koronere bagaba akajya duhamagara ati dukuyemo abantu bazima dukuyemo batatu dukuyemo bane dukuyemo batanu ariko urumva nk'umuntu utabirimo ntabwo twabyumvaga afande aduha meseji aratubwira ati hari ahantu barimo kwica abatutsi benshi ahantu hitwa ikarubamba muganeyo tujyayo umusirikare wacu wagiye ikarubamba nta n'ikinyarwanda neza yari azi yageze yatangira kuvugishwa avuze induru ati ye ibintu mbonye aha ngaha biragatsindwa n'imana mwabaze ni iki ati ibintu mbonye biragatsindwa n'imana ati turasaba jandarume ati bari rukanse ati ni interahamwe nyinshi cyane ziragiye atari ko abantu babamaze ati niba hari imodoka mwabona aho ngaho mupfe kuzohereza muze utabara aha ngaho dushakisha ubumodoka bwari bufashwa aho ngaho tubwohereza ikarubamba mbonye abantu bavuye ikarubamba abantu mwege igihugu kirakomeye kirakomeye pe ubundi abasirikare ba RPF buriya abazungu baroroshye cyangwa se baritetesha umuntu ngo yagiye iraka yagaruka ngo yasaze ngo yahuye na depression ukibaza RPF kuki tutasaze ibyo bintu mbabwira ni bibi ntabwo byari ibintu byo kurebwa n'amaso yawe ngo ube uhumeka ube ukivuga ube ukigenda ube ugitekereza ni bibi mwumve ngo ni bibi nk'uko umuntu wese kibi cyane ku isi ukareba abantu ukavuga mwana yanjye ibi ni ibiki kiliziya bakagenda bakayisambura hejuru bakayikuraho amabati munsi nk'aha bakahacukura bagacukura aho mashini gani ziri buce za mitara yezu bakazinyuza munsi y'itafari hasi ku buryo abantu bari bagiye mu kiliziya bose barwanye bananiraniyemo kugira ngo babakuremo rero bacukura imyobo imyenge myinshi bagacishamo za mashini gani zipepeta hasi bakuraho amabati hejuru bakarupingamo za gurunede abantu barashira muri kiliziya abantu bose barabatijwe ni ba jean batista ni ba josefu ni bande muri kiliziya yewe nabuze n'ukuntu mpamagara na fande nabuze n'ururimi mubwira kuko naracanganye kwemera nk'umusazi nkavuze induru gusa umugabo akababwira icyo mubwira kuko mu buzima bwanjye nicyo kintu nabonye niyo imeji yangiye mu mutwe kandi guhanganagurikamo biragoye turahava
tugira Kayonza ndibuka mu gufata Kayonza wari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe Bizimungu abwira uwo witwa Nkundi amubwira ngo avuga mu magambo ngo umuhanda abahutu basigaranye ngo ni uwo nguwo ni umuhanda w'igihugu kuva Kayonza ni Rusumo cyanika inkotanyi zarayifashe gatuna inkotanyi zarayifashe kagitumba inkotanyi zarayifashe izo ni supply route ziza mu Rwanda none ngo umuhanda aho kuvuga ngo umuhanda w'u Rwanda dusigaranye kutugemurira ni Kayonza ati ni umuhanda w'abahutu aturahava ujyane n'inyenzi ubwo afane nawe hari message yaduhaye natwe amabatayo yari araho ngaho nayo ikomeye so kuvuga ngo ninde uhakura undi mu minsi ne turahabakura tujya ngana nka tugana nka nuza nka Kayonza hari commune tugaruka ngaruka nimugoroba nsanga leti bagire bari kuri paruwasi ya Mukarange umugabo aricayicaye munsi y'igiti bageretse munsi y'igiti arimo ararira yewe ngare abantu baryamye mu mbuga ya paruwasi ya Mukarange benshi cyane benshi hejuru yabo hari umukobwa cyangwa se umudamu ngira ngo nibwo bari bakimara kumwica uri wambaye ikanzu ya zebra munini mwiza ariwe numbi bashyize hejuru y'abandi bose undi umugabo ararira yewe nkaza nsakuza mbaze basirikare n'abantu bose kuki mwabaryamishije ahangaha mbaze basirikare bo kwa leta bagire kuki abantu mwabaryamishije ahangaha umwana umwe arambwira ati atafanda abantu bose babishe niki ati babishe imeji ya Karubamba noneho imeji ya Mukarange yo umutwe wangira icyo kimwe kwibaza iki gihugu kirimo abantu kiki noneho ukatangira kwibaza ngo ariko iki nicyo gihugu cyacu twabwiwe cy'amata n'ubuki kuko ababyeyi bacu bajyaga batubwira ngo urwanda ngo rutemba amata n'ubuki iki nicyo gihugu twabwiwe iki nicyo gihugu ni henshi ariko reka mfataho habiri aho rero ye hanyeretse ubugome iyi jenoside yateguranywe bwari bubi imana yagomba guhemba iki gihugu ikagihemba umuyobozi nk'afande ugomba gufata biriya byemezo yafashe kuko iyo tugira umuyobozi ujenjeka iyo tugira umuyobozi uzinjeka nyamureka abantu bari bafite umujinya abantu barakina n'ibintu kuvuga ngo bamenya ngo duraduro mengu isingwira hari isi se iyo si se ntabwo yari hari abandi bicwa abantu bari baneshejwe twabarushije imbaraga fari yarirukaga yarakinagiraga nk'inyamaswa ku musozi ntirahamwe zari zitangiye kubibona ko bitoroshye ariko imana icyo yakoze abayemera cyane nuko yaduhaye umuyobozi uvuga ngo ibyabaye kambyita uko abarokore babyita ari abakristo yenda nubwo naba nitekerereza ukwanjye ariko kambyita uko babyita kuko byise gutya byaba byiza aravuga ngo hica satani nabwo hica imana ariko ngo bakavuga ngo imana ngugira imbaraga nyinshi imana ngira ngo yaravuze iti satani ukoze ibyawe hagararaho ngiye kuzana umuntu ushyira hanga yongere ahumuriza aba bantu yongere abagarure ibubuntu mugabo arahagarara fata icyemezo aravuga ati ubikora wese arabizira kandi koko sika benshi babikoze barabizize ubwo impamvu ngeze aho ngaho rero twarebye uko yateguwe uko yashakiye ibikoresho uko yakozwe turi kuko uyahagaritswe uri niho turi turimo turahagarika genocide irahagarikwa mu gihugu cyose bitari ku bushake bitari ku neza bitari ku kwinginga amahanga arebera afite imbaraga yadutererera nyatwihoreye ndibuka tugeze Nyanza Nyanza ya Butare tukomeza twihuta tugiye Butare hari araduhamagara aratubwira message yabonye
mufungiraho twari bake kwarwanaga n'abantu benshi kwarwanaga n'igihugu cyose mufungiraho mugeze mujye kurokora abantu bari kabwayi barimo barashira ikabwayi guverinoma batabazi niho hari yarahungiye ikabwayi hari umuntu batubwiye witwaga ngo ni gasirikare gasirikare mu mihigo yari yarakoze yarakuriye intera hamwe aho ngaho yari yakoze imihigo kwica abatutsi ijana umusirikare warapiye wamurashe tugere ikabwayi yamurashe amaze kwica 99 abuze umwe kugira ngo uwo gasirikare niwe wujuje rya jana yashakaga ikabwayi ukareba kandi kikuyobera mu ngoro z'Imana ariko abantu baravuga ngo w'Imana ngo Imana ngo bararwana ngo baza ngo hari icyo bazageraho bari abantu Imana yarabavumye kabisa ntabwo wakora biriya bintu mu ngoro y'Imana ngo biriya bintu bikugwe neza sanga abantu bashize so kugira ngo ncunguze uburyo umwete nsoze haze kugira ibibazo nuko genocide yarakozwe irahagarikwa feze turimo uyu munsi rero niyo kuyihakana feze turimo uyu munsi rero niyo kuyipfobya kuko imaze guhagarikwa hakurikiyeho kubaka kubaka igihugu gusana kubaka abantu abari barokotse abicaga kuko nabicaga nta mutima bari bafite imyaka rero 30 irangiye sosiyete nyarwanda imaze gusubirana nicyo cyizere dufite ko genocide rwose ibyabaye byose byatubayeho byose dufite icyizere ko iki gihugu ari igihugu kizima kandi cyiza nyuma yaho hakurikiye abacengezi niba mwibuka neza hari aka audio kigeze ka video kigeze gucaho abacengezi bari ahantu hitwa Kamanyora bitoza bambaye imashara n'ibindi ndetse haririmbwa n'indirimbo yavuze ngo rwigere urunsubize ako kanya ngo bagomba kugaruka bakaza gukomeza genocide ariko fandi yarababwiye niba mwibuka hari imirongo yajyaga ducira kera mwese twese twabaye abana twajyaga dukina keretse abasirimu b'iki gihe abantu bacu bavukira mu mujyi nibo batazi ibyo ariko umuntu wese wavukiye mu cyaro kandi majorite barahanga mwavukiye mu cyaro hari imirongo yandi twajyaga duca renga ngumene so kuva muri 94 bagumye kuri renga aho bagumye kugaho nabwo hariya kuri uriya murongo utukura wafanda akunda kuvuga ntabwo bigize bawutambuka kurinda uwo murongo rero icyo byafashije mwebwe bato mukaba mwicaye hano uyu munsi mutanga umusanzu ku gihugu cyanyu mukaba mwarabyariye u Rwanda kurinda uwo murongo byaduhaye kuba namwe aho mumaze kugera mumaze kuba abantu basishora bareba bazi ukuri uwo murongo rero cyakeneye kuwurinda kugira ngo namwe abo mubyara kuko twebwe ubukiciro cyacu nicyo kurindwa muzi ko mu kinyarwanda abaho ndinda dawe ndinda mwana ubu twebwe kigero tugezemo ni ukubabwira ngo ndinda mwana uturinde sasa kandi kuturinda no kurinda wa murongo ariko nimutawurinda tuzakuroringa dukambakambe tuwirindire terabwoba gusa ejo bundi afande arababwiye ngo ni za baluni ngo just need nuzuga tumuraho bigapfumuka hari ibigambo byo kujya guhuragura ibiganiro turaje tugiye gufata u Rwanda sora gufata ni ihene iki gihugu kikiyobowe na afande iki hariho abakibeshyaho bazakibaza babigerageje bacengeze bari bafite imbaraga bafata igisenyi bagera hano ku kirenge ahangaha ntabwo mubyibuka ariko icyabakubise ntabwo bakize
kandi icyo gihe twari tugikoresha ingufu gusa ukajya kugushaka imbunda ukajya kuringa kwereka duyi ngo ari hari ariko ibigezweho uyereka yo gusika kwereka uti hanga na duyi wowe karekura gusa ibipfa bigapfa bi igihugu kiki igikinishwa kiki kibacengeza abantu hano mu mujyi wa Kigali ndibuka icyo gihe abantu ugasanga baranywa champagne abandi ntabwo bava mu muhanda ariko abantu kubatava mu muhanda ngo twafashe igihugu ntabwo zishaka igihugu ni ukugifatwa abakenyeye bamaze kubona siko bamaze kwirukanka abantu urugero bava mu muhanda abantu ibintu birongera biratungana so iyi fezi rero turimo izindi zose twaziciyemo ni fezi ya denial yo gupfobya iyi rero ni mwebwe mukwiye kuyirwana hari amagambo afande yavuze ashyingura bajije jenoside yakorewe abatutsi yambere niba yararivugiye mwurire niba ari rukumberi hamwe muri aho sinibuka ariko hari ahantu yavuze ko iyi si nta mbabazi igira iyi si tubamo nta mbabazi igira waba ukunda umwe muri abo bayobozi waba ukunda waba unyanga ariko ufite inshingano z'iki gihugu kandi inshingano z'iki gihugu ni uko dutekana mwimagininge iki gihugu cyongeye kikagira umutekano muke buri muntu wese akabona urwaho undi haba iki akabona urwaho ndakuzi ko wanyiciye wamariye umuryango ariko amategeko n'umutekano bitekanije iki gihugu bituma nagukoraho uziko umuntu yahunga kujya gushaka duyi akabanza gushaka wowe akavuga ati njya gushaka duyi uyu nguyu yari ahangaha nabaje gushaka uyu ariko kubera ko igihugu gitekanye uyu munsi nawe wabitekereza mu nyungu ya buri umwe twese ko turi ahangaha rero kugira ngo nekane nawe utekane wari ushaka n'ubyuka mu gitondo ukambona uruma amenyo ubugune n'undebe uvuge uti kanirindira ishyano narireba muri iki gitondo rikanera icyaha urebe iriya ariko uraza kugenda bwire ubeho neza bwongere buke ubeho neza ariko nundeba ukaza ushinjikiye amenyo amenyo arashiramo amenyo arashiramo muriki rero iki gihugu mu kigumane turwane n'aba bajenosideri bapfobya babaye benshi kumva ntanubwo ni benshi ariko za social media bajyaho umuntu umwe agaraho abantu kugira ngo nibitangaza byabaye yize kubwirwa bakoze genocide uretse planners n'abandi bariyo ngiyo benshi barimo basaza banapfa kera ndibuka tukifata leta hari umujenoside rumwe wavuze ngo umubare kibaraza gusaza bapfe kandi ubwo bivugaga twebwe turi mu myaka za 25 wafite imyaka 50 nuko ibaza se uyu nguyu udutega iminsi twe nawe ninde uri bubaze gupfa yego n'umuto yarapfa ariko wowe ufite imyaka 50 ufite 20 na ubu ngubu ugewe muri aba bana bari aha ngaha imbere yanjye wowe ufite imyaka 35 ugiye ubu mfite 60 koko ubu bibiliya noneho ngo ivuga ko imyaka arya yagize 70 ariko muri nuze y'abanyarwanda kubera ubuyobozi bwiza ubu tugeze kuri 70 ningahe aha uriya mugabo ufite 39 n'urugero uwo mugabo wambaye costume y'umukara ufite 39 n'urugero njye mfite 60 usigaje ufite inyongezo ngari yo kubaho muri iki gihugu ninde si wowe ni ukwiye kurwanira iki gihugu ntabwo ari igihe ugiye gupfa mu gitondo byishatse navuga ni kasahura ibyanjye n'ubundi sigaje igihe gitoya cyo kubaho ntipfire ariko wowe uracyari umujyambere niyo mpamvu mugomba kurwanira iki gihugu mwebwe mutirebye ngo uyu ni runaka uyu ni runaka aba rero rereri kuva yagenda muri 1994 nk'ubu biracyahari kandi ikibazo cya FDLR ntabwo ari umubare baba batanu baba icumi ikibazo cya FDLR ni ingengabitekerezo na ideology baba icumi ya ideology iri poison niyo barimo kwigisha abanyarwanda noneho bakagira n'abandi ubu bayinjiyemo noneho bayisapotinga kumva rwose abagabo hano
Burundi kumva Congo bari supportinga cyane rwose ayi mubona hakurya ha za social media muzibaho aho umusirikare w'igihugu hakurya ha muri DRC abaturage bafata umusirikare w'igihugu bakamutemagura bakamuteka bakamushyira mu isafuri umusirikare w'igihugu bamuzize ngo isura y'ukwasa yenda nkanje ngiye yo bashobora kutandema bakavuga ati isura y'uyungwira baba ndino no bafite zazindi zigeze zitya ubu bafite ibyago hari yizi kubona muri media n'umusirikare emeja ari kumwe n'abagenzi be mu modoka ngira ngo yari na medical assistant media zina ndaryibuka no mutwe majoro kaminzobe ari kumwe n'abagenzi be mu modoka emeja w'igihugu mwumve ideology ahiberamo bageze kuri roadblock militias inera hamwe bativa mu modoka ugize bari cyara rwose kirirashya bamukuramo bamutema ijosi bamutema amaboko baratema ingwe bashyira mu maguduri barateka come on ni mu modoka nubwo twaturi babiri wanyi cyane mugenzi wanyi na barasa nkasigara rya nyuma gusa kwi mugenzi wa bakamukuramo bakamutemagura urewe ideology nti so FDLR ni ideology ntabwo ari ikindi kurwanaho byarabananiye ese wambwira guhera imyaka 30 bamaze hariya barwanse barwana bakora iki ntabwo rero byashoboka ariko iyo ideology niyo mbi kandi ifite n'abafana bayo amahirwe rero tugira nuko tugira umuyobozi uturema akadukora katwereka umurongo adushakira ibyangombwa byose tukabasha guhangana n'ibyo iyo mvuga ntabwo mvuga bya bingabo cyangwa inzego z'umutekano ndavuga mwese kuko mwese arabarema murize bakoze kose zitandukanye mufite ubuhanga butandukanye ubuhanga nibwo mukwiye gukoresha igihugu ejo mwagisigarana umwe muri mwe abandi bazahitamo bati tuyobore agasigara mu gihugu kimeze gitwe tumaze imyaka 30 na mwana n'umwe w'umunyarwanda wavutse muri icyo gihe uhagurutswa mu ishuri ngo yo ni runaka tumaze imyaka 30 na munyarwanda n'umwe ufite imyaka yo kubona icyangombwa ugera kuri bariyeri ngo umuntu ari mu cyangombwa cye ari ubwoko bwe maze imyaka 30 naka dugudu nakamwe karatwikwa kazira abagatuye abariwe tumaze imyaka 30 na muntu urapfa azira ubwoko bwe tumaze imyaka 30 iki gihugu kitavogerwa n'urukwavu ruvuye mu kindi gihugu rugahungira muri uru Rwanda kugira ngo rukurikirane ujye kugira icyo rukora ubanza kubona icyangombwa cyo kurukurikirana ntabwo ari nk'ibya kera abantu bahagurukaga bakaza za 70 na kangahe abarundi barahagurutse hariya ku mupaka nemba baraza bashinga baroni baravuga ati aha ni iwacu 73 ngo Habyarimana aravuga ati kubera ku deta twakoze ubu abarundi barashaka kuturasa igihugu arakereka ahantu barareka baratwara umugabo witwa Idi Amin azana za migi ajya kwirebera inshuti ye Micombero Bujumbura araza without any permission arandinga Kanombe airport abasirikare bahunga abantu bose bajya kwinjira bati indege za Amin zaje tumaze imyaka 30 ni rukwavu iyo rwinjiye hano ruvuye mu gihugu kugira ngo uzajye kubisabira uburenganzira kwese uzuguri zagakura hehe kera bajyaga batubwira ngo ukuntu Mobutu na Habyarimana bajyaga mu kiyaga kuroba bishimye noneho Habyarimana araroba of course u Rwanda buriya ni urwa mbere muri bintu byose arobye aba DSP baravuga ati subizamo ifi ya Grand Frere ntabwo irazamuka banza usubizemo noneho twimaginingwa uyu munsi uwo mukino ubayeho afande ari hariya sibyo yenda kubujyamo kwa mugora ariko twimaginingwa ubayeho koko byakunda ko ifi yindi azamuka y'u Rwanda itarazamuka
mu gisirikare ari byo twitaga matunda matunda ne sinzi uko nabyita mu kinyarwanda ibyiza mu Rwanda bakavuga ngo matunda yakombere ibyiza biri hehe biri imbere nyuma ya genocide hari ibyiza twabonye twababonye bato twababonye mwarahungabanye ku bose abishe nabiciwe ariko bya byiza twabwirwaga turabona mwarakuze turabona mwarashatse turabona mwarabyaye turabona mu gihugu cyiza turabona mu gihugu buri muntu wese yifuza turabona mu gihugu cyubashywe ejo bundi imyaka 30 yo kwibuka mwarebye isi yose yose niza kubaha no kuramya abanyarwanda agaciro kariya iyo tugira umuyobozi wa kenyegi ntabwo kari agaciro tuba tugafite ntabwo iki gihugu tuba tugifite gisa gitya gikeye gitya kandangize ndangiriza kuri abo bamwe mu bapfobya genocide sabaje nkuderi gusa harimo n'ibisambo bisambo ndetse bimwe twabanye ariko kavuga ko Pascal ni commissioner general wa Rwanda Revenue Authority nyakuba president wa Republika w'umwapointinze mu gitondo akabyuka yapointinze Charles Nurugero Pascal kugira ngo yemere kwava muri ya modoka ya protocol gufungura bamwubahanya kubahwa bafata ine bajya kwicara bakayifata batya bikamugora akabyimba isi gapfa akavuga ati no njyewe who are you wakoze iki ariko akibagiza ko iyo president wa republika amwapointing amushyira muri uwo mwanya ntabwo amubaza umva wicaye iwawe ukumva ngo yakwa president wa republika yagennye Pascal kuba mukuru wa Rwanda Revenue Authority maze amatelefoni felicitation felicitation abashaka akazi abagira bate aba ya radio yabivuze wa mukuru w'igihugu agushyiraho niyo yongera kuvuga ngo ibingira yagiye kuyobora Rwanda Revenue Authority niba Pascal batavuze aho wagiye ubwo naho wagiye nyine gende uje mu rugo uje kwicara ufite umuryango wawe subira mu muryango wawe gende ukora akazi kawe n'umuryango wawe mu gitondo wongera utegereze deployment y'igihugu izongera kuguhamagara yongera igira ite deploy muri ibyo bisambo rero nabyo bipfo bya genocide bimwe byinshi nicyo bizira bamukuye mu mwanya hungabanye ndahungabanye n'iki rwandani muri Rwanda abaproso iyo bahashyingura umuntu yapfuye bafata ivu cyangwa igitaka ngo igitaka mu gitaka ngo havuye n'uhusubiye tuza ahangaha twese dufite aho tuba twaravuye dufite uhadukura kandi dufite uhadusubiza iyo subiye rero mu mudugudu wacu kanicare n'umudugudu wanjye ntangira kuganira n'abagenzi banjye nshakisha ibyo gukora ariko ugasanga umuntu yabyimbye wanguye ku butegetsi murabazi bagiye kandi nabitangakoze ukivovota bukajya ku maradiyo bukavuga ariko iki gihugu kirakabyara nta muntu kitagiriye neza muzi ko n'iza social media zibatunze batungwe n'iki gihugu batagifite se bavuga iki aba bajenosideri bagiye hanze muzi ko bagiye kubera iki gihugu iyo batakigira se bajyagayo bate bafate passport reka mbibwira abantu bamwe n'ukuntu bageze aho kugira ngo aho kiramye uzi ko hari umuntu gusa wazaga ari n'umunyamahanga hari umuntu wigeze kujya South Africa asanga ambasada wacu hari umu Nigeria muri za 97 ajya kwidekararo yidekararo umunyarwanda none bahamagara ambasada w'u Rwanda batari kuhanda hari umuntu wanyu yamubaza umuntu ari ikinyarwanda azi ageze aratinyuka areba ambasaderi mu maso atuya ati genda nkunze abatutsi ati ngo aravuga igitutsi genda avuga igihutu uzi ko hari abantu bagiye bakareyininga kugira ngo babone ubuhunzi bakagenda bitwa nta muntu n'umwe utaritwaje iki gihugu nta muntu n'umwe utaritwaje ubuyobozi bwacyo nta muntu n'umwe utaritwaje amateka barabenefitinga babibonyemo ibintu ubundi rero icyo bakabaye bakora kubona ubwo buhungiro n'ibindi bashaka bamara kubibona bakabaye bagaruka bakaza kubaka iki igihugu niba rero batabikoze
mwebwe abari mu gihugu nimwubake igihugu muzi icyo mukora nagira ngo banya kubaho rero minire hano ari umwanya wo kuza kubaza ariko tuvuga ngo muri imyaka 30 nindi zaza 30 uko afande yabivuze na genocide izongera kuba muri iki gihugu umuntu ugifite igitekerezo cyo kuvuga ngo wakongera akaduha tukabona uko tubagira ntabwo uzabibasha byananiranye cyagihe ntabwo byashoboka ubu ngubu ubu abantu bose barabizi abantu twese tuzi uburyo bwo kumuntu yarwana nawe byero byakundira ahubwo ibyiza ni ugutuza abantu bakabana bari abanyamerika twirukanyiramo tuzi ko bategeka isi nashatse ibibi byabo babafite wabyihorera ariko kare ibyiza byabo tukaba ari byo tugenderaho ndabaramwe bw'imwize uyu munsi minister of defense wa US numwirabura ndurusha kwirabura ndurusha kwirabura nana kayo bafitemo nkakabamwe muri ejo bundi uyu mugabo Trump yasimbuye yasimbuye umwirabura barabanye bo icyo bakeneye niho ni ubuhanga bwabo gusa kuvuga ngo ariko cyari se ubuhanga bwe nitwabukoresha tukavugurira inzu ishyushye niyongera kudushyuhira nibyo bakeneye nta kindi bakeneye ariko twebwe ukareba umuntu umuhanga ugatangira kumureba mu moko ako se kiriya kizuru cye kimeze gitya kariya kazuru ke kameze gatya ubu yatumarira iki no reba ikiri muri brain ari cyo ureba naho rero honyine hatuma kubaka iki gihugu kigakomeza kuba kidadiye mu magambo ahinnye nasorezaho muri iyi minsi ibintu musigaye muvuga imvugo zaje nziza kandi ari imvugo nziza ngo twimane u Rwanda bantu batoye ni mwimane u Rwanda mutirebye ya wa mwanda wa uko urabona RDF kunijya imane u Rwanda yo turwana twebwe RDF irwana nabwo urebe izuba namwangalia mwenzi yako nibusumirirwe umuso bwawe kamugura tambuka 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 ubitiri bumoso ubitiri bumoso niba ari buryo wasumirirwe tambuka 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 niba umwaza turukiri ukavuga uti muteho mujye nyuma mujye no muturuki nyuma bagukubita isasu akwikubita hasi nabwo ujya kumureba ngo utamfataho n'icyo kizuru cyawe oya araza akagusaka umuko wakabaye akakwimana akakwima umwanza akagukura kukibuka ubundi bose viringira ngo nicyo kibatera n'ibibazo mugira ibibazo byinshi mu mutwe nanjye ndi umusiviri ubu ngubu nanjye ndi umusiviri ariko ibiki yabyo umaze kureba hanze ahangaha ubu ntari kayoberwa ibyo ari byo ariko ubundi mwese mwakabaye mu b'ingabo z'igihugu izi nzego z'umutekano mba mureba ahangaha zigira umwihariko wazo zigira umwihariko wazo ntabwo zibeshyana zikaraba ziti ndapfa ndapfa kandi uri mu kingo rinini runaka niba uzambika ndapfa niba uri buhumure ku kibuga ariko abasivili bamukora imibare ubu komiseri jenerali yanyimye akazi nabwo mu mwanya munini ubundi ubungubu ndahembwa ukareba ibihembwa ukareba ibingibi umusirikare ntabwo bitekereje umusirikare aratekereza duyi nakunduka ariko birimo biraza kubera ko aho babatwariye mu matorero abantu mukajya mu itorero kujya kwiga havayo ibintu byiza none ariko mutabyumva nabi ngo mwumve ngo no gusuzugura abantu u Rwanda abantu ibyo ni ikintu umuntu abacishijemo gusa ngo mugire ariko tuzi ko iki gihugu aho kiba kigeze ni mwebwe kansoreze rero ku kazi mukora ni mwebwe mu collecting imisoro y'igihugu igihugu kugira ngo kibeho ni imisoro ni mwebwe mu auditing kureba ko uyu mutungo wacu utatangiritse ni mwebwe mukurikirana amatora matora yo wenda aragoye buriya nuze ya demokarasi iragoye ariko izo nzego zo mukurikirana zose zifite uruhare rukomeye cyane kuri iki gihugu without imisoro n'amafaranga y'igihugu ukoreshwa neza ntacyo twakora gusa mu Rwanda rwakaba ari iki mwari ibyo aba bagabo bari hakurya aha ngaha Kongo mwakagenda kaza ari bidege kaza n'ibifaro kaza akamurika buriya ari abanyabwoba ni batana no kumurika
kigira bitu cy'abantu bakavuga ati turashize uri ukavuga ati turashize ariko ka Rwanda ka kwabuntu mu collecting hanga Rwanda Revenue Authority no kwa Auditor General mu controlling just kuri ubuyobozi bwiza akagurwa akantu kamwe byari byose byaza bitu cy'abantu byose bikarangira gaceceka kandi kiza cyo tuzi ku banyarwanda aha twahuye umuntu kuwundi muri za metero 25 nubwo wagira ute aho ntabwo ukoraho so ibyo rero nimwe tekano gihugu karindwa hariya ukagira development mu gihugu mihandi gakorwa mavurira kubakwa mashura kubakwa ibintu byose tureba isuku tureba nimwe nimwe kubera ko ntabwo umuryama kandi abanyamanyanga muri twe bacuruza mu Rwanda nabo ni benshi abagavuza ibisambo nabo barahari ariko hose mukagenda so musabwa rero nk'abakozi b'ibi bigo murasabwa rwose ubwo bunyangamugayo kongera kubukuba inshuro kuko ni mutabukuru murabyaye muracyafite abana batoya bakeneye kurerwa ni mutabarera neza ibi bihugu ntabwo bizabakira nyamara ibihugu biragera bihinduka mu birebe neza ahiza muzaba forced guca muri za nyanja y'amata ababirinduremo amahanga nayo aragenda areba ikibazo kugira gikomera buri muntu akwiye guhagarara ku gahugu ke akakubaka nko bakirira umwabyaye ujya kureba ngo ndagaburira ibingira urangaburira iki se hingira ubuse ngibingana iki za pressure ziba zarazamutse indwara zitandukanye ziba zaraje na sukari nyinywa nta nyama nyirya ibyo ni byo abanyarwanda bakunda ibintu byose bajya kubirya bati gute bati pressure bati biki none ugasigara cyaye mukaru gusa iyo ubwo siyo ngiyo niyo ureba ibingira ariko wereba bari inyuma bari hasi yawe bari bureba cyo nicyo cyatuma nicyo niyo somo twakura mu byatubayeho no gukomeza kubaka muri cyo dufashe umukuru w'igihugu cyacu aravunika pe kuba muri twe turamuzi n'abayobozi babana nawe iyo bafashemo nabo baramuzi ibyo ni byo bizadufasha tukubaka igihugu cyacu turahuranye umuntu abateguye nda byinshi byavuga kuko amateka y'imyaka 30 ntabwo yarangira none aha reka abanyacyubahiro muri hano minire hano ndeke master of ceremony nabonye hariho kuza kungurana ibitekerezo noneho namwe tubahe urubuga twumve ibibazo twaganishaho kugira ngo dukomeze kubake igihugu cyacu kugira ngo mukomeze mwihangane